umunsi umwe twari mu rusengero nka gutya turi gusenga nahagurutse ngo ni umukozi w'Imana ngiye mu murimo w'Imana mfashe Bibiliya kwa kundi tuzifata nza niyemeye ngo ndiza abakozi b'Imana ngeze mu rusengero sanga dayimoni yantanzeyo inyuze mu muntu kwari twaraye tuvanye kwa muganga gusura umugore wanjye yararwaye abeshi muri mwe murabizi tugeze kare yesi ari umuntu wavuze iby'agahinda gakabije kugindera ukavayo wajye utura nibura buri masaha 3 kwa masaha 3 ashize ukajye uvuga ati akiri uwite kwa 3 ashize ukajye uvuga ati akiri uwite ariko kobera ko dutuye mwisi nayo idusaba ibishingwe nirondo nibindi nibindi urayabaranye no kabanya y'Imana nayo ibishingwe na nyoko abantu bakera ntituzabishinga bari bafite uburyo bwinshi batura cash power zari zitaraza bacane mbingo tapandigo ntayo bagiraga bari bafite amafarashi imibare yabo yari mikeya bashumba muzajya mutwihanganira nyene tuba twakoze uko dushoboye ntako tuba tutagize burya gutyo Yesu ashimwe cyane umugabo nkuko mu pastori anyakiriye harambo nandaza protokoro kwikora hanyicaza nka hariya pastor mami wacu yicaye ngiye kumva numva ahamagaye ndi mu protokoro diakoni aramubwira ngo nkurira kiriya kigabo hari yagibagirwa ko afite mikorofone ngo nkurira kiriya kigabo hari Imana yaraye impishuriye ko gifite abadayimoni hari igihugera mu rwego aba waruzi ko ari bo bakugirira umumaro bakaba banyira bayazana bo kukubabaza ariko nubwo bimeze bityo Bibiliya iravuga ngo uwiteka niwe mana kandi ari mu ijuru ryera byose arabireba nzi ko ishobora byose ishobora no kwemera abagutuka ko bagutuka ariko ikabi mu bugingo bwabo turicaye ngiye kubona mbona protokoli araje ati wibeshye saha wicara arankushuma njyana inyuma hariya ndarira mbwira Imana ntari koma ubu ni wowe wampamagaye koko ntubuko ko umuntu w'umugabo uri handagaza ukababaza umugabo mugenzi wawe nzikushobora suko wambwira uwo muntu ngo Imana ishobora byose tuzi ndabinginze Imana ishobora byose data ndakomeza ndicara nka saa sita n'igice kwa mugabo arajijwa aravuga ngo jeweje Imana yamishuriye umuntu witwa Barakagira ngo umugore wafite abadayimoni 70 ngo none Imana yamukuyemo abadayimoni 40 ngo irabamuha ngo abamutwaze ngo Imana yafashe abadayimoni bari mu mugore wanjye ngo irabagabanya ngo impa 40 ngo mutwaze asigara na tarana hari igihe isi kwicaraho ikagere ku kuguru kukundi ikagusobanura ugasobanuka ariko ndashimira Imana kwitubona iri hejuru kandi katuvugira tutari twavuga ku munsi washyizweho bimeze nk'ijambo ryanditse muri Yobu 14:7 rivuga ngo rega haracyari w'ibyiringiro yuko igiti gitemwe cyongera kigashibuka iyo cyumvise amazi kirongera kigashibuka mbibutse ko ikino giti iyo bagitemye gihita gihindurirwa izina kikitwa igishyitsi hari amazina aza bidasabye irangamimerere masina kaza umugore upfushije umugabo umupfakazi umwana ubuze ababyeyi impfuki umuntu wirukanywe ku kazi umushumera umukobwa wakuze ikigugu umuhungu wakuze gikurukuru bakirengagiza ko ibishyimbo bihuye na gikurukuru bihita bishya ko kanya nzikushobora Imana yakwemera ko abatuye isi bagushakira amazina atari mu irangamuntu n'irangamemere ariko nubwo bimeze bityo igiti cyasigaje umuzi mu mutaka natwe umuzi wacu ni Kristo ubwo twatewe mu rugo rw'Imana tuzashishira mu bikari by'Imana ya arangije aravuga mba amagambo yavuze yaravuze ngo none ngo musenge cyane ngo abadayimoni batazimye iteraniro avuga cyo uzi ko hari abantu bawe babaye nyirabayazana wo kukubabaza wowe ukarenganya Imana kwari ukugira ngo umenye bari abantu Imana nta kibazo ifite komine rivari yo kwiga umuntu ntaho wayikura ariko Imana yo
inyura mu bihumbi 10 wamugurije gahita kwigishiza mu 10 ryawe kavuga ati dore riri ya 10 ryo ritumye avuga ari ya magambo n'umuha miliyoni nayo azagusubiza niho nayishe mfatira ingamba aho kugira ngo nkugurize miliyoni nago bihumbi 10 ugashaka ukongerera Jabi ndu muntu azayihereje none se ufasha umuntu mumenyanye uyu munsi nyakubaho pastor mumaranye ukwezi muziranye afite imyaka 40 nyuma y'ukwezi ati mukozi wima ati nahuye nakabazo ngurize ibihumbi 10 ubwo mu myaka 40 ninge umuntu tuziranye wahituguza wagujira mu maranye 40 nako giye tumaranye amezi abiri kareka kuza kunjijije ngo ngize akabazo ngo ejo bizakemuka uwo muntu utakwihanganira ejo nagenda amahoro ariko kugira ngo bigende gutyo mu mafaranga ngujije 10 naguhamo bibiri kugira ngo tudashwana ugashaka hukura 8 arangije mpagaze mu iteraniro bambe nicaye mu iteraniro haza umuntu aje muri rancawe umupolisi w'umukozi w'Imana mwiza cyane nkunda cyane bamuhaye nkuko bampaye kuvuga abarara ari nkuko ndi kureba murabona ko mwese mbaruze mbonageza atya ngo kwa generalize nguri ya nindi wa mugabo arajijwe aravuga ngwe Waretse muze muri bakabadayimoni n'umupolisi rero ngo twayanze gusohoka ngo ariko umupolisi aramudusohorera ngo nawe arabizi ko abafite itondo datuka imana ndugu yango reka gusebya mwene so ndugu yango iyatanze umugisha niyo yawimanye kandi awizuba rirasiye nabwo ariho rirengera itondo datuka imana bibiliya yambwiye ijambo riryoshye ravuga ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro ariko asubuye mapema bwajya guca mu gitondo cya kare Imundu nazo zikavuga itonde rero utagira ngo amahirwe asekera bamwe abanda kabarakarira hari igihazinduka abanda karyamira Rangije arayicara haravuga ati jewe mvuga ubutumwa uriya mugabara aturi barakagira ntindi we ati ngwino naje gitima mvuga ntarambwe ati kubwo basha mpabwa n'amategeko sohoka muri rusengero nuko naje nibwira ibyo waje wibwira sibyo uko waje utekereza biri bugende siko biri bugende uko waje uvuga ngo baragusohoye nabwo biri bube uko waje uvuga ngo abana baraburara nabwo baburara niba naburara uyu munsi ejo bazarya harangije harambira ngo umuntu wakwicaje hari yarakuze nti nuri ya mugabo nawe aramwegera ambwira ati ugira ubwenge undati rwose ati nyina ati ati mpangare kuvuga ubutumwa uyu muntu yicaye mu rusenyi ati barakajya ati nubundi nari nkumbuye kumva imana ati ndahagarara hano nawe hagarara hakira mikorofone tubwira imana mama navuze imana mvuga imana mvuga imana batayimoni bagenda bapfa babandi 40 nababandi 30 b'umugore barapfa kuva icyo giye kugeza uyu munsi ntago barongera kuzuka nimbushiki cy'Imana haguruka utere haleluya Nzikushobora hangane hangane ejo bizemera kandi ntumugira ngo sinshoje ejo bizemera kuva ubwo kugeza uyu munsi abadayimoni ntumbaza aho banyuze nta wundi muti twanyoye imana igukorera ikintu abadayimoni bibwiriza imana ikuremera ikintu shitani yigaye haleluya bibiliya yavuze ngo nabaza wowe numara kunabaza nange ndagutabara birashoboka ko hari abana bavukiye muri uyu mujyi batazi icyaro ariko mu cyaro twajyaga tugira ibibazo bikomeye biteye bite barakagi gutya mu cyaro wajyaga kumva umuntu utunze ihene cyangwa ufite akabatike cyangwa bitewe n'igihari ukajya kumva mu masasa basa 8 z'ijoro kumva ngo mudutabare we ati yololololololo induru ya mu cyaro mwumva uko yavugaga Imana iravuze ngo ntabaza nyakuba muyobozi wacu nushaka tubabarira duhi iminota 10 tuvuze induru dutabaze ntabwo twabura dutabara dufite Imana yakoba umutabaze ntabwo twa nabwo Imana yacu sesingira nkabo we Imana yacu nisingira nkabo nabwo ariko ibikora ahari kurira kwararira umuntu mutubabarire twivugiriza induru dufite wadutabara dore induru yo mucyaro Ibimeze nka samuterera imanuka hano itwaye umuzi. Noneho wajya kumva umuntu
nk'agacuriro utari hafi yaho watabaje ari ukumva murakomere ukumva undi nkibatsinda na utari hafi y'induru ubu hari abantu baduha pora ariko ntacyo batumarira ariko duhamagaye Imana izaho turi yarangiza ikabirangiza neza kuko batubwiye ngo nidukomere turabafite ariko nibyatubujije kurara ubusa abatubwiye ngo pore turabafite ariko nibyatubujije gufata divorce ariko dukeneye Imana itwegera muri ibyo bibazo kugira ngo izina ry'Imana rirusheho gushyirwa hejuru iyo wabyukaga rero urugi rwabaga ari urunguru ugahita uzana urusyo gakubitaho ukazana umuhini w'isekuru gacomekaho nawe ugahita wegamaho urya wakumva hariya batangiye kuvuga nawe uti murakomere ariko wegamiye ibyawe dufite abantu batweretse ko turi kumwe kugira ngo bahikure ariko Imana itareba nk'abantu iki gicamunsi kunsurire Imana itareba nk'abantu uyu munsi hagere Imana itareba nk'abantu iki gicamunsi yihishure kuko nzi kwishobora byose wamara kumva bajushura ukabona umuntu arasohotse ngo natwe twabatabaye agutabarabya nzikushobora iki gicamunsi Imana imbabarire ndayinginze ikunyerekere ikimenyetso cy'ibyiza ku buryo cyumweru gitaha nawe uzavuga twiteka yankoreye ibikomeye nanjye ndishimye ejo bundi Imana iherutse gukora umukwabu mwarabimenye ejo bundi Imana iherutse gukora umukwabu ku nyanja itukura Farawo yigeze akaraha akajya he yibyimbije ati we ndenge nini sango naye kwa kundi baba bavuga ngo Imana irahahagarara iravuga ati we nakubona vizuri tajitambua takupata badaya wewe tutaongeye ngo Farawo arizigiza arongera arizigiza Imana iramwitegereza iravuga ati jewe ndavuga bikaba sinirirwa mpaguruka hano ninza no gutegeka birakomera ngo abana b'Imana barahaguruka Farawo arabirukankana umva icyo Bibiliya imbwira irambwira ngo mu gicuku cya nyuma haleluya mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamurura ari mu nkingi y'igicu aya manywa Imana yitamurure kigicamunsi Imana yitamurure mu mugoroba Imana ize kwita tamurura ubuntu bw'Imana buze kubonerwa ku buzima bwawe iriteraniro hari abantu Imana iremeye ibitwenge iriteraniro hari abantu mbereka ikimenyetso cy'ibyo bintu hari umuntu wazanye urwandiko ariko rushorewe n'ifoto yuwarega cyangwa yuwasengera ijwi rirambwiye ngo uretse n'urwandiko n'ifoto nawe ubwawe irakuzi ntabwo bizongera kumera nk'uko byari bimeze ijwi ry'Uwiteka ritangaje ngo Imana isome ibyiherereye isomye umubabaro umaranye igihe igiye kukwereka ikimenyetso cy'ibyiza kandi icyuye impunzi maze igihe mu nkambi iryo jwi nkoresheje Imana icyuye impunzi maze igihe mu nkambi iratashye nzikushobora byose amakuru waramenye pasto ejo bundi ngo bafata uwitwa Paulo na Sila mama ngo barabarenganya babafungira ahantu ari kwishobora byose aravuga ati mubatwaye ndeba icyo ndi burinde nayo maboko yanyu ngo mudasohoze imigambi yanyu nimubahageze gusa abahungu babagezamo umuhungu ngo akigera maravuga ati we Imana yakiriye iryohera ndabizi mu mubabaro nzayishima mu munezero nzayishima umuhungu ngo arahaguru aravuga ati sanzuri mwiza mugenzi wakajya avuga ati sanzuri mwiza yewe mana we ngo abahungu baramye Imana wangu umwe akajya yikoza hano ati ku mirimo yawe mana we sanzuri mwiza yewe mana we wa mugenzi wagahita avuga ati uzikurinda mana we ngo Imana ibyumvise iri mu ijuru avuga ati mbahombye nanjye ubwanjye nazabyicuza ngo ihita yohereza marayika iramubwira ati hariya sinajyayo mu buntu bw'ubugozi sinjya njyayo mu buntu bw'ubuntu nka buriya sinjyayo njyewe njya ahantu baterura bigaterurika irukanka marayika ubu hari abantu Imana iri bwiyizire muri mwe
hari n'abantu Imana ibwohereze marayika bitewe n'imbaraga z'ikibazo, ariko urwego rwose iribuzemo Imana ihagere, imbaraga zose Imana iribukoreshe, Imana ihagere kuko ishobora. Ngo umwana barabakingura iminyururi iradohoka, bisanga ku muhanda bidegembya. Natwe ukwezi kwa gatatu kugiye kuza tukubone witegembya, tukubone mu mutima Imana yakuremeye, tukubone mu buzima budasubiza impapuro kwa muganga, tukubone mu bwiza bw'Imana butariho zambaraga z'abazimu biwacu ni wanyu, tukuboneho igikundiro cy'Imana abantu bazahuri, tukuboneho imbabazi z'Imana ku buzima bwawe. Turasenze kandi tuvuga ngo ukuboko kwiza kw'Imana guhishuri byari bihishwe kugira ngo nawe umenyekane uwo wari we. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Ndagira ngo dusenge, ndagira ngo dusenge, ndagira ngo dusenge. Ni umunsi w'igicaniro cy'amasengesho. Humura, biracyashoboka. Witinya, byuka. Aya magambo Imana yabwiye Eliya amubwira ngo byuka urye kandi unywe, kuko urugendo rurakomeje, ukurwanya aracyahari. Ndagira ngo mbabwire ngo nubwo dusenze ntidukuyeho ibyago, ariko iturokora mu makuba izakomeza kuturokora. Iramburirwa amaboko. Ntarashaka umugore, narinzi ko ibibazo byanjye birangiye. Aho muboneye mbona nibyo. Iyo utarubaka inzu ubuzi ko birangiye, aho uyiboneye ugasanga hari ibindi biruta inzu. Uko isi igenda yidevelopa niko n'ibibazo bigenda bihura. Iyo ukiri umushomeri uba ufite ibibazo bingana n'abashomeri, ariko iyo ubonye akazi ubona n'ibibazo bingana n'abanyakazi. Gusa ntihari abantu batishyura n'ibishingo, ariko hari abishyura 2020 by'ibishingo. Ubwo se se ntahantu bishyura irondo kuri 2 ntahandi baryishyura 15? Ukugenda uzamuka niko n'ibibazo bizamuka. Kandi mbibutse yuko iyo ukiri mu giturage uba ufite ibigeragezo by'ibiturage, iyo uje mu mujyi ugira ibigeragezo by'ibisirimu. Habyo biba bisirimutse wawe. Giturage mwa mupfa ihene n'urwiri, ariko mu mujyi mwa mupfa ibindi bintu bikaze. Nzi ko ushobora. Ndagira ngo umuntu wese twa wagize amahirwe yo kuboneka hano ase ku buryo ni wumva ku ruhande rwawe hari ugezaho amaboko yigireyo. Nubona hari uwo amaboko yawe akoraho yibwirize yigireyo. Yes, muhe intera. Njyewe muri COVID nize akantu gakomeye, intera niba yabonetse amaboko yanyu namanuke nta kibazo. Ndagira ngo dusenge, nta muntu ukumva uvuze induru Imana iba ari igutabara. Muri COVID nize akantu gakomeye, najyaga kumva nkumva uravuze ngo umurenge n'uyu ngo wagiye mu kato, ngo aha nahagiye mu kato. Ndagira ngo natwe dukore ikintu gikomeye, dufate abadayimoni bamaze iminsi batwicaye hejuru, dufate imbaraga zimaze iminsi zidutsindagiye, tuzishyire mu kato k'igihe kirekire, tuzibwire ko zizava mu kato ari twe tubivuze. Kandi urumva kubivuga ntibishoboka. Ndagira ngo ku kibazo buri wese yazanye akibwire ati ndaguha kato, tuzongera kuvugana igihe natekereza, ariko duha ibibazo kato k'igihe kirekire. Data wa twese uri mwijuru, uzamura ijwi rya usenge. Ndasaba umuntu wese waje azamura ijwi rya senge. Niwumva kwicara bigukundiye ubikore, niwumva gupfukama bigukundira ubikore, niwumva kugendagenda. Kandi ripfukama rishobora gukiza ayo mavi umaranye iminsi, irigendagenda rishobora gukiziza ibintu bikwirukankamo mu izina rya Yesu. Ndagira ngo dufatikanye tuzamure isengesho mu minota 5 cyangwa 6. Nta muntu n'umwe ucecetse muri twebwe, ubwire ibibazo byakwirukankanye, ubibwire ngo mbahaye akato, ubwire imbaraga zirimo zikwirukansa, uzibwire ngo Imana ishobora byose, kuko hari Imana ishobora byose. Tangira usenge, tangira uzamura isengesho, tangira usenge. Niba ari abana basengere, niba ari umubyeyi musengere, niba ari umuryango w'usengere, niba ari igihugu gisengere, niba ari akazi gasengere, zamura isengesho ryawe, ubwire Imana ngo nzi ko ushobora byose. Aya masaha y'igicamunsi, aya masaha Imana ishobora byose, aya masaha Imana ifite imbaraga, aya masaha Imana ifite ubushobozi, aya masaha Imana ifite imbaraga zidasanzwe, aya masaha gukiranuka kw'Imana kurahari, aya masaha Imana ishobora byose mu izina rya Yesu. Uri Imana ishobora byose, uri Imana irwanirira abizera, uri Imana ikemura impaka n'ibibazo mu izina rya Yesu. Tuzamuye isengesho muri uyu mugoroba hano muri Nobo mu izina rya Yesu. Duhamagaye imbaraga y'Imana, duhamagaye Imana ikemura ibibazo mu izina rya Yesu. Ahari kurira kwararira umuntu, ariko mu gitondo impundu zikavuga twaje kureni akore, twaje kwiriba ry'uwambaje, reka tukwambaze Uwiteka.
Uwiteka, reka tukwambaze nyiringabo, reka tuguhamagare cyubahiro, uri Imana ishobora byose, uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera, aya manywa hari ibyo wategeka, aya manywa hari indwara wategeka, n'izina rya Yesu. Mwizina rya Yesu aya manywa hari ubushobozi bw'Imana aya manywa hari gukora kw'Imana nziko ushobora byose mana nziko ushobora byose mana ushobora kudutunga ushobora kutugaburira twabonye ibihamya by'abagushima bari bageze ku munota wa nyuma twabonye ibihamya by'abagushima bari bafite gahunda yo gusohorwa mu nzu bari barabuze n'umukiriya wo kugurisha ibyo bari bafite ariko ku gicuku cya nyuma Imana ishobora byose iritamurura mu gicuku cya nyuma Imana y'imbaraga iritamurura mu mbaraga z'ubushobozi bwayo tuzamuye isengesho yewe daimoni weretse abantu ko bidashoboka turakubangamiye mu izina rya Yesu yewe wambaraga mbiwe itera abantu ubwoba iteza abantu kwiyahura ibwira abantu ko ubuzima bucitse ntabwo ubuzima buhagaze dufite Imana ntabwo ubuzima buhagaze duhaye ubuhamya ibibazo iyaturokoye cya gihe n'uyu munsi iracyaturokora we n'uyu munsi izakomeza iturokore izina ryayo niryubahwe Imana yarwanye rya joro n'uyu munsi iracyaringa irwane Imana ivuga bikaba byategeka bigakomera ni Imana y'imbaraga ni Imana y'ubushobozi ni Imana y'icyubahiro uri Imana nziza nzikushobora byose ushobora gukiza abarwayi muri twe Haleluya ushobora gukiza abarwayi muri twebwe ushobora kwishyura amadeni muri twe ushobora gukemura impaka ushobora guhoza abarira ushobora kugira neza abantu duhamagaye yera Imana y'imbaraga Imana y'icyubahiro Imana ivuga bikaba itegeka bigakomera tuyihamagariye muri nubu hano muri iki cyumba cya inakore muri uyu munsi w'amasengesho iribaryo wasenze harabana babahungu bakeneye imana harabana babakobwa bakeneye imana mwizina rya Yesu harababyeyi bakeneye imana turasenze imana ishobora byose imana y'imbaraga imana y'ubutware ise umwami Yesu ivuga rikaba yara ivuga rikaba heto tashandoro fokasa haleluya imana ihaguruka abanzi bayo bagatatana Imana itegeka bikaba n'izina rya Yesu Imana yibuza kurakara haleluya yewe uwiteka abisenga turi imbere yawe ababyeyi basenga bari imbere yawe abagabo basenga bari imbere yawe tuzamuye amaboko imbere y'Imana mwabyago n'amakuba mwe mwaburwayi bw'igihe kirekire mwe mwabukene butumereye nabi mwe nimwumve ijwi ry'Uwiteka mwambaraga mbimwe nimwumve ijwi ry'Uwiteka Nari dutera ubwoba mwe nimwumve ijwi ry'Uwiteka Imana si umuntu ngo ibeshye Shetani tubabaza we Imana si umuntu ngo ibeshye Nari dutera ubwoba mwe mwakarande mbimwe mwambaraga mbimwe Imana si umuntu ngo ibeshye ndaha ibyago ubuhamya ndaha abadayimoni ubuhamya ndaha umubabaro ubuhamya wa mubabaro we Imana si umuntu ngo ibeshye si ubwa mbere Imana ikiza abayisenga si ubwa mbere Imana yomora inguma si ubwa mbere Imana irokora abayizera si ubwa mbere ntabwo ari ubwa mbere Imana ikura abantu kwa muganga ntabwo ari ubwa mbere Imana ikiza abantu indwara ntabwo ari ubwa mbere Imana ibabarira abizera ntabwo ari ubwa mbere Imana twarayibo twabonye Imana mu izina rya Yesu twabonye Imana itumara inyota mu rusengero mukanya twabonye Imana igaragaza ko ifite amazi yo guha umuntu wese haleluya Imana ishimwe none mwantambara mwe mwaribazo mwe mwabushumeri mwe mwabyago mwe tubahaye akato senga ubwire ibibazo kubishyize mu kato ibyago tubihaye akato mu izina rya Yesu ibyago tubihaye akato imbaraga z'umubabaro tuzihaye akato imbaraga z'umubabaro ukomeye imbaraga z'agahinda gakabije imbaraga z'ibyago bitwisukiranyaho tuzihaye akato ubugumba yewe wa bugumba we umvira Imana abantu babyare duhaye akato ubushumeri yewe wa bushumeri we umvira Imana abantu babona icyo gukora duhaye akato depresiyo ziteza abantu kugubwa nabi yewe wa ntambara z'urudaca mu mitwe y'abantu we tuguhaye akato k'igihe kirekire yemwe mwabana bacu bananiranye mwe umwuka w'uburara mu bana
tuhayakato tuhayakato dirukana umwuka w'uburara mu bana dirukana umwuka w'uburara dirukana umwuka w'uburara dirukana umwuka w'uburara umwuka w'ibiyobyabwenge muhayakato mu bana bacu umwuka w'ubwohe n'ubwomanzi muhayakato mu bana bacu n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu umwuka wo gusenyuka kwingo muhayakato muhayakato Yesu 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 umwuka wo kubyara dupfusha muhaya kato n'izina rya Yesu umwuka wo kutagira icyo tugeraho tuhaya kato n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu imbaraga zituriza nijoro turyamye tukarara turira mu gitondo tukihanagura utubonye akagira ngo nta kibazo dufite nyamara byaratuboreyemo tuhaye bya kato urakoze mana urakoze mana urakoze mana urakoze mana duhuje abanyarwanda n'ibiciro ku isoko duhaye ibiciro ku isoko bizamuka buri kanya kato nibimanuka buri wese abone uko ahaha mu izina rya Yesu indwara z'amayoberane zirimo zaduka tuzihaye kato muri iri teraniro duhamagaye ubushobozi bw'Imana duhamagaye Imana duhamagaye Imana ndagira ngo dukore ku mitwe yacu ndagira ngo dukore ku mitwe yacu ndagira ngo dukore ku mitwe yacu onye marayika w'Imana amanukira muri iri teraniro mbona baye nk'ushinzi ne bariko nkabona arayishinga ku mutwe mwumva ijwi rimbwira ngo Imana igiye guha abantu gutekereza gushyashya mwumva ijwi rimbwira ngo Imana igiye guha abantu ubwonko butekereza bishyashya ngo kuko ubundi umwanzi yari yarangije kubutobanga bitekerezo bya bamwe bigarukiye hafi ndikumva ijwi rimbwira ngo Imana igiye guha abantu ubundi bwenge ngo kandi bazabugire atura ku mutwe wawe ngo nakiri icy'Imana ivuze mu izina rya Yesu ndikumva ijwi rimbwira ngo hari imbaraga ikomeye Imana imanuriye muri aya masengesho hari ababyeyi bagize ibibazo byo kubyara bapfusha ariko uyu mwanya dayimoni irasohotse komera Imana mu mashi kuko Uwiteka ariwe Mana nimurebe ikintu gikomeje nimurebe ikintu gikomeje dore umuntu muri iri teraniro munini rwose ubona ufite ibizigira by'imbaraga ndi kubona nk'uko wafata pastor rucya mbona afasha atya mbona ateye intambwe imwe mbona ateye iya kabiri mbona waramufasha mujyanye nka kuriya numva ijwi rirambwiye ngo hari abantu Imana yinjije mu mugambi nawe ubigize mu Rwanda hari abantu Imana igejeje ahantu nta ruhare babigizemo nyakuba pastori ndikumva ijwi rimbwira ngo hari umuntu hano warwaye uburwayi butuma ava ku kazi batamwirukanye kubera imbaraga z'abadayimoni ijwi rirambwiye ngo Imana imushubije ubuzima kandi imushubije icyubahiro cye ndetse igiye kumuha kuba hejuru harutaho yarari ku bw'izina rya Yesu mbonye umuntu warose inzozi ngo abona yashinga uyu mwana mu rugo iwe naze mbanze twirukana uyu mwuka w'urupfu mbone nasengera isengesho rinde ndimo numva we yarose ari mashingura ni umwuka w'urupfu rubi kandi rutunguranye ariko ndumva ijwi rimbwira ngo Imana niyasura abantu ngo basigare barira ngo ahubwo ibasiga baseka Imana igiye kurema ibyishimo bishyashya heto saka ya balashandoma polila bakita ziklone kize mola chandolo kiz whatever parilo la bakita mepa shereko tandoma and peace herita yakin abrahamu hori ya shando isaka chandolo kiz Israheli hetai heshin hota Imana niyo soko imari inyota nimwakire gushira inyota Imana irimo irahuza abantu n'ibyari byarabasize mbonye amashimwe menshi hano abantu barimo bashima ngo twahuye n'Imana mbonye umuntu utanze inka muri uru rusengero avuga ngo yari yaranyazwe rwose kandi Imana imukinguriye amarembo aravuga ngo mbere yuko nurira indege nkagenda nzasiga ntanze inka ndone Imana igukinguriye amarembo
zina ry'Imana rishyizwe hejuru. Helos, helos, sheso makitandoma. Ndi kubona udutambaro ariko tw'umweru. Mwumva ijwi rimbwira ngo abantu benshi baje barira badafite ubahoza. Ijwi rirambwira ngo Uwiteka abereye abantu b'umuhoza ngo kandi arabahojeje rwose. Ndi kumva ikibazo mu mukondo wanjye. Ndi kuba barabikwinjiramo imbere. Ijwi rikambwira ngo si wowe urwaye, ahubwo n'umwe mu baje hano ufite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mukondo we. Nawe apfukamane n'abandi hano. Dusenge, wakira ubuzima bw'Imana, wakire kubaho kw'Imana. Tambuka upfukamane. Nzi ko ushobora byose. Ndi kumva ikibazo. Ndi kubabara hano nk'umuntu basize urusenda. Bikamanuka byagera hano, bikandumira hano, bigatambika bigafatira mu ivi, hanyuma nkumva ukuguru kwanjye ntikubasha kugenda. Ndumva ijwi rimbwira ngo hari umuntu urwaye uburwayi bwafashe igice cy'ukuguru, buramanuka bukaribwa. Tambuka nawe upfuka. Ndi kumva ikibazo mu kanwa kanjye, mu menyo, ariko mu bijigo by'inyuma. Ndumva ijwi rimbwira ngo n'umuntu wahuye n'ibibazo byo arimo arakuka amenyo by'agatsi atazaho bivuye. Ngwino Imana Bobi, nayo menyo yawe, kuko Imana ishobora byose. Ndi kubona umuntu hano umaze igihe agenda n'ifoto asengera uyu muntu, hamusengera. Bwira Imana ngo Mana, igihe uzabikemurira nibwo nzareka kuyigendana. Atambukane n'ifoto ye, nibi naba ngombwa yiduhereze tuyisengere. Tubwire Imana ngo uyu muntu icyo yagusabye uragikoze, kandi iragikoze rwose, kandi iragikoze. Ndi kubona uyu mwana wambaye agakanzu ka kajya gusa n'icyatsi kibisi. Uyu turi guhuza amaso uyu hafi na kamera. Ndikumva ijwi rimbwira ngo Imana ikurinze kwirukanka mu muhanda. Ndikumva ijwi rimbwira ngo wabwiye Imana ngo izagusobanurira ibintu ushaka kwigusobanurira. Ijwi rimo rirambwira ngo Imana iragusura mu gicuku cya nijoro ngo uze kurarana ikayi n'urupapuro, kuko hari ibintu iza kugusobanurira, kandi ubyandike, kuko ari Imana ishobora byose. Ndikubona waratakaje amahirwe ageze muri atanu. Imana yavunjemo ihirwe rimwe rikonsoma ya yandi atanu yose. Ndi kubona umeze nk'umuntu wari wambaye agatimba k'ubukwe, ariko ikiyo n'igice inyuma kiragatwara. Numva ijwi rimbwira ngo abadayimoni bakwiciye ibyiza by'ibirori, ngo ariko Imana igiye kubizura. Hazaba ari mu matariki aryoshye, kandi abanyeshuri bazaba bataha. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Yayizanye Imana imuhereze umugisha. Amaze igihe ayigendana. Ndi kubona umuntu watewe n'intozi. Kandi ziramurya ntazibone mu rugo. Hano hitwa kuri Eni Hakori. Ibi bintu bikujaganyura mu mubiri, bikurya ngwino. Tambuka we wigira hano hafi, niwe nshaka hano. Ndikumva ijwi rimbwira ko hano hari umubyeyi watwise inda, none yarayibuze, byabaye ikibazo mu muryango. Ubu tuvugana itangiye konka. Imana irayigaruye. Heri shandole shayigayi. Imana ni umugaba w'imbaraga. Ndi kubona umuntu hano wataye ibyangombwa byamuhangayikishije. Nawe Imana irambwiye ngo nuva muri aya materaniro uzamuka ujya ku murenge wa Kicukiro, ureba aho bataye ibyo babika ibyangombwa. Urahabona icyangombwa kirimo irangamuntu na perimi, utundi twangombwa tujyanye natwo baratuguhera imbere muri ofisi. Ibyangombwa byawe biri ku Kicukiro. Ndi kumva ijwi rimbwira ngo iri tanuro ririmo umuntu wabuze uburenganzira mu gihugu cye, ntiyiyagangura, ibintu byose byamubanye umwaku, ntiyavangwa ajyaha, ameze nk'ufunze. Imana irambwiye ngo iciye inzira, kandi mu buryo bukomeye. Imana igushubije uburenganzira bwawe, kuko ari Imana ishobora byose. Ndi kubona ikintu gikoze nk'amaraso kiri mu kantu k'agacupa gatonyanga, umuntu afashe atya
nkuko nafata kano nkabona utuzi dutonyanga ariko twamaraso nkabona utuzi dutonyanga ko twamaraso ijwi rirambwira ngo Imana ikijije abantu batandatu indwara y'umutima ngo kuko ibahaye amaraso mashya kandi bahaye amaraso adafite ikibazo ndashaka gusengera umuntu ndi kumva dore inzozi yagize yagiye kubona bona papa we wapfuye kera araje mu nzozi amufasha akaboko ngo naze bagende aramwishikuza ariko amufata ku ngufu ati tugende birangira umwana atokesheje na nubu bwo babwamwishe bw'inzozi ya rose bw'umubyeyi wapfuye kera yaraya rose kandi nkwibutse ko mu muryango nta kintu mujya mubona izo nzozi zaje nibyo warugezeho biragenda izo nzozi zaje nibyari bitangiye gukorwa birapfa ijwi rirambwiye ngo ni daimoni wa kera w'imitongero n'imiterekerero yo mu muryango wanyu ijwi rirambwiye ngo kuko wagiriye umugisha kuwiteka imana igiye gukubita izo karande n'abamuvuka na bose bagiye kubona mugisha w'Imana mushumbonye ikintu kizuka nk'umurambo mbona kizukanye nk'agatimba ijwi rirambwira ngo iriterane mu mukobwa wapfushije ubukwe bwari bwageze n'abantu barangije kwitegura ijwi rirambwiye ngo yari kuzarira amarira akomeye hiya abana n'uwo mugabo ngo suwe ahubwo Imana imuremeye uwe mu rwego rukomeye kandi akora ahantu hakomeye ndetse mu nzego z'umutekano burabaye bidatinze mu kwezi kwa gatandatu mu matariki ahera Imana izo y'ibintu izina ry'Imana rishyizwe hejuru Imana ikurokoye ibyago bitatu Imana ikurokoye ibyago bitatu bwa mbere Imana igushubije amahirwe yigize kuguca mu myanya y'intoki hagarara imbere y'abari abantu basezerwa babwire ngo baye kandi ntupfuye hagarara hari ubwira abantu titorero ndabasezeye muzasigara amahoro nzajya nohereza amaturo kwambonye amahirwe yawe azutse mbona hari ingendo zawe zapfuye mbona hari ibintu byawe byaguye mu maboko y'abadayimoni ariko ijwi rirambwiye ngo kuko Imana ishobora byose Imana igukuye igisa n'imbunda y'agahimano ku rutugu iguhaye amahirwe utatekerezaga kugira ngo umenye ko Uwiteka ari we Mana iminsi mike igihe kingana n'umwaka n'igice utari muri iki gihugu wowe kandi mu mugisha w'Imana nzi ko ushobora byose iri teraniro mu muntu urwaye igisebe cyanze kuma n'imiti byaranze biri mu muntu urwaye umutwe ntabwo ari iyi foto twashakaga twayibonye ndugo yangu ifoto twashakaga ngiye iyo nashakaga ndayifite hano iri asiyo iyo nshaka ngiye iri tano mu muntu urwaye umutwe amaranya mezi hafi arindwi na mutatarama mu munzani nafukame hano nabo tuzareba ukuntu abantu bashima Imana badayimoni bagashwiragira shitana kamwara ikuzimu bagateshwa agaciro Imana ya Aburahamu Isaka na Yakobo ikuba ndi kubona ikintu wagira ngo ni mashini isya fukame hano hafi hano rusengero n'urwanyu nimukarutinye n'urwanyu fukama aha mbasha kuza kunyuza ikirenge Imana ikunkiriza uwo mutwe kuko ari Imana ifite ubushobozi ikubona umwana hano ufite se w'umusilamu kandi wabi ibintu bimeze nabi rwose no kuza gusenga zayihisha Imana irambwiye ngo itanze agakizi wanyu uzanyuzana na so gusenga dusenga nyakubahwa Imana iremye amahirwe muri iri teraniro atarigize abonwa n'undi muntu ndi kubona ibiganza by'abantu byakira amagifti ndi kubona amatelefone y'abantu yakira amamesaje akomeye ndi kubona amayimeri y'abantu azaho ibintu batatekerezaga ndi kubona umuntu urwaye igifu amaranye imyaka icyenda cyarumye kugeza ku rwego nawe arimo yuma ariko ndi kubona amaboko y'Imana yinjiye mu gifakura makano gakoze nka garafeze twirirambira ngo Imana imuhaye ubuzima nawe azatangazwa n'ubuzima Imana imuhaye ndi kubona ikintu gikoze nka antene ya televiziyo mu hano ndi kumva ijwi rimbwira ngo hari abantu bamaze igihe bumva amakuru mabi mu matwi ngo ariko nk'uko umuntu ahindura shene akareba aho ashaka ngo Imana itanze amakuru mashya mu matwi y'abantu Imana itanze amakuru mashya ku maso y'abantu Imana ikoze
dore ndi kumva kuguru kwanjye kurimo kubyimba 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 bikagera hari ndi kumva ijwi rimbira ngo hari umuntu watewe n'uburwayi bwo kubyimba maguru kugeza no ku rwego kujya kwambara inkweto bitangiye kujya byanga tamboka nayo maguru yawe hano yicaza hano yicaza hano nzi kushobora cara hano urambye ma cara wowe urambye urambye icara urambye cara gutyo urambye gutyo nzi kushobora Imana irinza abantu guhuma Imana ikoze igitangaza ahantu ku isambu umuntu arimo aburana ayiburana kandi n'abavandimwe Imana iguhaye ububasha mu by'iwanyu kandi ntuzagwayo kandi ntuzagwayo wari warabwiye Imana ngo nitabikubwira ntuzajyayo haguru kugende uji wanyu ntacyo uzaba byo gufata umunani wawe Imana irabyemeye Dusenga Imana izanye amafaranga yo kugabanya abantu muri iteraniro hari abantu bagiye gukora ku mafaranga batabitekerezaga kuko azanywe n'umutekano w'Imana kuko azanye n'imbaraga y'Imana Mana mu izina rya Yesu Mana ifite ubushobozi butarangira Mana igitinyiro cy'icyubahiro kirenze uko tubitekereza Leso enita ivuga bikaba yategeka bigakomera ihamagara inyenyeri kazita amazina ituma umuyaga gukora icyo ishaka mu mbibenye zise ihamagara inyanja ihamagara inyenyeri kazita amazina iseruka rukambye ivuga bikaba yategeka bigakomera umugongo mugari uduhetse twese Imana yihumura ritarondoreka Imana nyiri igitinyiro cyinshi muganga w'abaganga mubyeyi w'ababyeyi iyaduhetse ikadukuza iturwanira intambara dore iki ijambo ryawe ryambwiye Uwiteka ryarambwiye ngo nituguma muri wowe heta amazevo standoma amagambo yawe akaguma muri twe tuzagusaba icyo dushaka turi muri ni hakore ndarambura ibiganza nsabye gukira kw'aba bantu nirukanye zino ndwara nirukanye zino ndwara mpagaritse ubu burwayi bw'amayoberane mpagaritse bino bintu biteye ubwoba mpamagaye ibitotsi ngo abantu baryame basinzire ndasenga hano hafi na kure imbaraga y'Imana imbaraga y'Imana ubwo Imana ibasha gukora cyane ibyo tubye tuyisaba ndasabye ngo aba bantu bakize iyi foto ndasenze iyi foto ndasenze cy'Imana yagambiriye kuri uyu mubyeyi ni igikore kandi gisohoze imbaraga z'Imana nizikore ku bw'izina rya Yesu uwite ndakwizeye igishaka kibe ndakwizeye abadayimoni bigaye ndakwizeye shitana mware ndakwizeye ko uyu muntu akize umutwe ndakwizeye ko uyu muntu akize ubu burwayi bukomeye bwo kururarwe ndakwizeye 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 mu izina rya Yesu amen komera imana mu mashyi